Nyita Kagara, nyita Kapitene, nyita Daylo, nyita Select, MC Yami. Man, ntago muri One Motion TV Show ntabwo dusa nk'abari baherutsemo gukoramo ukuntu, wenda bitewe n'ibibazo by'ubuzima, yaba bitewe no kwakira undi munyamuryango mushyashya. Nagiye mbibereka cyane, mbereka ko n'ubundi twungutse ndi umuryango wagutse, wabaye munini cyane. Yeah, ubwo urumva ntago gukora byabaga ari insazi, ariko this moment I'm here for love, man. I'm here for love. Urabizi ko n'ubundi One Motion ari ni umurongo wa YouTube ubahereza every entertainment, amakuru ari trended mu basitari, mu baki hose tukabahereza. Ntabwo tuba twicaye, tuba turimo dushaka icyatuma Abanyarwanda batwumva, bagatega amatwi ntibagire irungu. Nibyo natwe tuba turimo kubahereza. Ntago tuba twicaye namba, wapi, ntago twicara, tuba dusirantinga tureba ese ni ibiki biri trended, ni ibiki, ese Abanyarwanda bakeneye kumva iki, bakeneye kubona iki, bakeneye atari bya bintu bitagenewe Abanyarwanda, bidakwiriye Umunyarwanda. Ya wumvishe ko izi mbuga nkoranyambaga dukoresha kubera hari bamwe muri twe bazikoresha nabi, bagakora ibitajyanye. Mwumvishe ko umuvugizi wa polisi y'u Rwanda yabijemo, kandi nyabuneka niba ushaka gutungwa n'izi mbuga nkoranyambaga, ukabasha gukoresha neza izi mbuga nkoranyambaga, niba ukeneye ko abantu bagukurikira, ntabwo wowe uraza wiyambike ubusa ushaka ngo ko abantu bakureba bakaguha amafaranga. Wapi, ntago ari ubunyarwanda, si ubutore nk'abantu twese twatojwe turi bene kanyarwanda. Ntabwo ibyo bintu bikwiye kuranga Umunyarwanda wa nyawe tu. Byumvishe ko biri mu biba trended, buri muntu wese.